Shoti hariya, umupira ukaba ugarutse cyangwa ufite ubundi Janvier. Janvier nawe arawukeba, byari bikomeye hariya. Iti penalty, penalty ya Mukura Victor Sport mu mvura nyinshi. Penalty, turebe uko byagenze, turebe ukebye sinzi. Ni Rugwiro bavuga ko yamusunitse. Ubona koca ati koca Francis hari ingingo. Igi ntabwo barimo kubyumvikanaho na Ishimwe ati ntabwo ari ikosa, ariko ryari trop léger, ntabwo byari Ntabwo ari kanganye grave cyane. cyane ku buryo nkeka ko yari gutangamo penalty yari. Yahise atanga na jaune, sinzi. Buriya umusifuzi Claude iyo yafashe icyemezo nyine ni icyo, abaze umusifuzi wo hagati. Penalty rero ikaba igiye guterwa. Rugwiro Hervé akaba bamweretse ikarita y'umuhondo. Ugiye kuyitera rero akaba ari Duhayindavyi Gael. Duhayindavyi Gael agiye kuyitera, turebe igitego! Igitego cya mbere cya Mukura Victor Sport hano kuri penalty, itsinzwe na Duhayindavyi Gael. Umupira bavuga ko umukinnyi ya sinzi niba ari kuwukora, niba ari kuwukora, ntabwo bigaragara neza cyane. En fait, urebye ikintu basifuye, Rugwiro bavugaga ko barareba hano ikosa ryaturutse, urebe, voilà, yasunitse Onesme, urabibona, reba hariya. Wari ugiye gutera. Anashimo n'akantu ka rubondene gatoya. Basi penalty rero tayari yagezemo. Imvura nyinshi cyane hano. Cyane kabisa. Ahangaha ni koca hari ingingo. Gura dekoderi ya Azam TV ku mafaranga 50,000 yonyine, tukongera ifatabuguzi ry'amezi 2 kuri bouquet ya Azam Play. Ushobora kandi kugura abonnement ukoresheje MTN Mobile Money, Airtel Money na Tigo Cash, ndetse no ku baduhagarariye mu gihugu hose. Azam TV, imyidagaduro kuri bose.